yunkululiwe Yesu Mwana uzijanye hehe? Boss nago ni njewe ninzara. Inzara? Inzara yibwire ize hano inyita imbira ukuntu yari inyibi inkweto. Boss nago yakumva rwose mu. Eri munda. Boss kugira ngo isoke munda. Biragenda gute. Ndabizi. Nago bizi. Sebyo? Ubwo ngomba gufungura iyo nda yawe nkinja nayisanga muri iki gifu cyawe Yose boss urafungura inda yanjye urufunguzo ruvana he urufunguzo ndarucurisha urufunguzo rwose ndarucurisha sibyo namugashyekero bacuri ifunguzo he ariko mfungure ninjire mu nda yawe akundi wakugera ubundi kunkanga wicuriye ubundi upondaga okay ngiye ngufasha uje kunyiba ngo none uranyicariye Inzara yamutumye ngo azanye ibinkweto zari. Mubwiye ngo asore inzara muyariwe. Mvugane nayo yabiti. Ya isore. Inzara rije kukwiba. Isore azi duhanga niba ari cyangwa. Uzi inzara wowe urayizo. Nayo nzi kandi cyakabenye. Inzara ni imana ni kimwe. Oya no mbwiranye isore. Umva inzara yawe yigumane. Sinshaka gupfa ntarabyanga. Is that a human? You're going to be a good one. You're going to be a good one. Oya umva izubize
None se nibitumba ikinyarwanda ngo kitagutumye kujya kwiba hanze yaho ni Gandhi is an entrepreneur. I'm going to I'm going to go to the house.